Muraho neza batoni bakadasohoka. Uyu munsi tugiye kuganira ku muco nyarwanda. Umuco nyarwanda w'uyu munsi ugiye kwibanda ku mpeta za gitwari zo mu Rwanda rwo hambere. Impeta za gitwari zo mu Rwanda rwo hambere zari zirimo amoko atatu ariyo akurikira. Ubwoko bwa mbere babwitaga umudende, ubwa kabiri bakabwita impotore, gatatu gucanirwa uruti. Ubwoko bwa mbere bita umudende ni ubwoko bw'impeta bwahabwaga ingabo yabashije kwivugana ababisha barindwi ibatsinze ku rugamba cyangwa se aho bitaga mu itsimbiro. Ubwoko bwa kabiri impotore yahabwaga ingabo yishe ababisha 14. Ubwoko bwa nyuma aribwo gucanirwa uruti ni ubwoko bwahabwaga ingabo yishe ababisha 21. Kandi iyo wicaga umubisha kugira ngo ugaragaze ko ari we wamwishe waramushahuraga. Ibishahu byabikwaga ku ngoma ibwami. Hanyuma rero umuhango wo gucanirwa uruti wabaga ari umuhango ukomeye cyane kuko watumizwaga ibwami bakagukorera ibirori. Hanyuma ibirori iyo byarangiraga barakugororeraga. Ngayo nguko rero mwumve ibyaranze abanyarwanda bo hambere, baranzwe n'umuco mwiza wo gutabara no kwagura igihugu. Murakoze cyane, tuzabona undi mwanya wo kwiga ku bindi biganiro bikurikira. Mwari muri kumwe na Hagenimana Joseph.